Tugiye kwirukanka tujye muri Bakhmut. Bakhmut, Urusiya bumaze nk'umunsi cyangwa se iminsi ibiri burimo gutangaza ko ubu ngubu Bakhmut bamaze kuyifataho 70% kugeza ubu ngubu biravugwa ko yaba ubu ngubu biravugwa ko Uburusiya ndetse n'abawigina bagabye ibitero biturutse mu mpande eshatu hariho bamwe hariho n'abandi basirikare kubaho baraje mu kufasha ingabo z'Abarusiya baturutse muri Serbia bakaba ariho bari bari kwitoreza abanabo hari uruhande rumwe baturutsemo ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje wewe mushyashye ukigera kuri paparazzi ngo ayikaze muvandimwe wino twibanire muri aya makuru ndabizi urahava wishimye udukandire kuri subscribe ndetse ugerageze unayasangize n'abandi bataramu bose barusheho kujya barumenya neza amakuru yacu aho ahe rereye nawe umusangwa dufashe mudusharingire kuri ayo makuru ahantu hose abashe kuhagera kandi urabizi ko ufite social media nyinshi gerageze uyatambazeho abantu bamenye amakuru y'ukuri ahabarizwa nta handi ni kuri RwandapaparazziTV televiziyo imwe rukumbi gusa ikugezaho amakuru yizewe kandi mbizi neza ko nawe ubu bibona reka twihute niba mwamaze kubikora twihute cyane twinjire mu makuru noneho tubanze turebere hamwe ibijya imbere tugiye kwirukanka tujye muri Bakhmut. Bakhmut, Urusiya bumaze nk'umunsi cyangwa se iminsi ibiri burimo gutangaza ko ubu ngubu Bakhmut bamaze kuyifataho 70% kugeza ubu ngubu biravugwa ko yaba ubu ngubu biravugwa ko Uburusiya ndetse n'abawigina bagabye ibitero biturutse mu mpande eshatu hariho bamwe hariho n'abandi basirikare kubaho baraje mu kufasha ingabo z'Abarusiya baturutse muri Serbia bakaba ariho bari bari kwitoreza abanabo hari uruhande rumwe baturutsemo ubu ngubu impande ziriho kugabwaho ibitero hano kuri Bakhmut ni impande eshatu kugira ngo barebe ukuntu bashobora kwisubiza uyu mujyi wa Bakhmut mwagiye muhabwa ibihuha kenshi bakomeza bababwira ngo Bakhmut yarafashwe ariko na ba nyiri ubwito bwabo kugeza uyu munsi barivugira ko ngo bayifiteho 70%. Nibakubwira 70%, ntabwo biba bitandukanye nko kuza wemeza yuko ikintu cyarangiye gufatwa. Aba kandi aya makuru kandi nubwo arimo aratangazwa n'Abarusiya, Ukraine irabihakana ivuga yuko bari kurwanira mu nkengero za Bakhmut. Ariko twebwe iyo turi kureba nk'abantu tuba dukurikirana amakuru hafi, iyo turi kureba tubona imijyi baba twereka bavuga ko ari ya Bakhmut iba atariyo, iba ari imijyi ahubwo nk'uko ubona ushobora kuba hari umujyi wa Kigali ariko kandi hakaba hari imijyi yindi biyishamikiyeho utari wa kwinjira neza muri uwo mujyi. Ibyo byose birashoboka kuko n'ibinyamakuru twabonyeho izi nkuru byavugaga yuko atari mu mujyi wa Bakhmut bataraba kufata, ahubwo bagiye bagerageza kurwana basa n'abarimo gusa n'abazunguruka i Bakhmut. Naho abenshi cyangwa abazi ko abafana b'Abarusiya benshi baba bashaka kumva nk'inkuru ngo Rusiya yatsinze yakubise, usanga kenshi cyane erega n'abatangazamakuru batandukanye ukuyemo jyewe gusa, abandi bose nabo abenshi baba bafite impande bariho ndetse banga kuvuga ibintu bishobora kubabaza abasomyi babo cyangwa ababakurikirana kugira ngo batabababaza. Ariko mu by'ukuri ikiba kiri kuri ground ni gakeya cyane umuntu urimo arakubwira cyangwa usanzwe ukurikirana ashobora kuguha amakuru y'ukuri. Reka dufata yo ngayo yuko Uburusiya buvuga ko bufite 70% kuri Bakhmut, ariko icyo nanga ni ugutangaza ko bavuga yuko bayifashe. Njye narababwiye nzabakurikiranira aya makuru mpaka ku munota wa nyuma. Bakhmut nibayitakaza mu ntoki z'Abarusiya byanze bikunze nzabibabwira nk'uko nababwiye ibya Severodonetsk, nkababwira ibya Luhansk ndetse n'ibya Mariupol,
byose nta mpamvu yatuma nakubwiza ukuri nk'umutaramu wese ariko kubeshya ibyo ngibyo ni ikizira kuri njyewe reka tugerageze dukurikirane turebe mu nkengero za Bakhmut kinyamakuru The Reasons kivuga yuko harimo kubera imirwano ikakaye cyane ingabo z'abanyayikene zirimo kurwana zishaka gusubiza ibitero ndetse by'abawigina nibyo abaseribia baje gufasha ingabo z'abarusiya abangaba ngo baje kuwa gatatu icyumweru gishize ariko ntabwo twari twabimenye nta makuru natwe twabashije kumenya uyu munsi yuko hari ingabo zaturutse Serbia zaje zariye imyitozo kabuhariwe ndetse zize gufasha abarusiya ndetse n'abawigina kugira ngo bisubize iyi Bakhmut kugeza ubu Bakhmut imaze kuba iciro ry'imigani nicyo gice gitinzemo intambara ndetse no muri bino bice bindi bya Donetsk ariko mu mijyi yari irangajwe cyane guhita ifatwa Bakhmut niyo rwose imaze kugenda igaragara neza ko byanze bikunze ariyo yatinzemo imirwano uwitwa Denis Pochlin nawe yavuyeyo aratangaza ahamya aya makuru ngo yaravuye hafi na Bakhmut niko yatangarije ibinyamakuru bitandukanye uyu nguyu Denis Pochlin niwe watanze iki gice cya Donetsk ku Burusiya akaba ari nawe wahoraga mbere na mbere wahoraga arwana na Ukraine kera uyu nguyu afite umutwe we w'ingabo wahora guhanganye n'abanya Ukraine mbere y'uko intambara ibaho intambara mwumvaga zahoraga muri Donetsk na Luhansk zabaga zirimo uyu mugabo niwe wabaga aziyoboye uyu witwa Denis Pochlin nawe yatangaje ko yavuye Bakhmut ariko atigeze yinjira mu mujyi gusa aho yari ari ku ruhande rw'Abarusiya yavugaga yuko Abarusiya bari hafi cyane kwinjira mu mujyi wa Bakhmut ndetse yanashimangiye ko nta nzu zigihagaze nko mu nkengero za Bakhmut washobora kubona hafi ya zose zararindimuwe zaraguye kubera ibisasu bigenda bigwa kuri ano mazu kandi maremare akagenda ahirima ahubwo yavuze ati sinibaza niba hano hantu hari abantu baharokotse bitewe n'ukuntu naharebye nanjye nkumva ngize ubwo ati abantu baracyarimo bararwana no ku ruhande rw'ingabo za Ukraine nabo barahagaze bararwana ariko dufite icyizere ko Uburusiya rwose mu minsi mike buza kuba bumaze kwisubiza iyi Bakhmut ngayo nguko ayo ni amakuru tubashije kubona nanone arimo atambatamba nyatuye abo bafana b'Abarusiya baba benda kuba bumva imitima yenda kuvamo neza bumva ibyo Abarusiya batapfa cyangwa Abarusiya batabasha gutsindwa ako ka video rero ndakabahaye mugakurikirane reka dusubire mu kanya uwiteka akomeze abahezagire.